yarari kutwandikira turi gutwara imicanga maze kucyegera cyo kintu cyahubutse kumva abantu bari batwegera ahubwo bari bari kure yacu gato baravuze ngo ni muhunge cyaje kimugezeho kibakira mutabye kimutana n'abandi bahungu bane mbere ya saa sita kuri uyu wa mbere ngo nibwo umukingo uri ku kirombe cya Afriseramics Limited waridutse ahicukura amabuye y'agaciro mu murenge wa Nyarusange mu karere ka Muhanga ugwira abantu batanu ku bw'ibyago uzaba kiro Samuel w'imyaka 28 y'amavuko uramuhitana uwitwa Mbongera Vitali nawe umukingo umuvuna igufwa riri mu itako abandi batatu barakomereka byoroheje yarari kutwandikira turi gutwara imicanga maze kucyegera cyo kintu cyahubutse kumva abantu bari batwegera ahubwo bari bari kure yacu gato baravuze ngo ni muhunge cyaje kimugezeho kibakira mutabye kimutana n'abandi bahungu bane batatu bo cyabashije kubafata amaguru bari kwiruka barwana n'abakuru b'abakuru mwuvuba abandi bo cyari cyabatabye burundu ndishaho kwamukwe mu n'undi ameze nk'umuntu wapfe hari ikintu kireretse hejuru kiramanuka batabizi kirabagwira uwi wanje ubwo niwe cyafashe mbese niwe ubwo cyamuhejeje hasi nyakwigendera uzaba kirosa mwiri ikirombe kimwishe nyuma y'igihe gitashatse umugore biteguraga gusezerana imbere y'amategeko ababyeyi be barasaba ko kompanyi yamukoreshaga yabafasha kubona indishyi nuko nyine baturebere mpoza Maria natwe ntidusigare kwifashe bupfubye Nshimimana rwa Katobari ashinzwe abakozi no kurengera ibidukikije muri kompanyi ya Afriseramics Limited ku murongo wa telefoni yabwiye TV na Red One uko abikirombe cyagwira ari abakozi b'iyi kompanyi ndetse abishyira ubwishingizi dufite ubwishingizi dukorana na Prime Insurance Company yego urumva no wavunitse tugiye gukora declaration tubirimo byose ni nayo mpamvu bose atabashije kuboneka arimo arabyirukamo kugira ngo izabashe kwishyura umuntu kubera ubwo bumuga yagize kandi nuwo watabarutse urumva nka company izadekarara kuko ari umukozi wacu insurance imuhe iby'amategeko agomba ku muryango we wasigaye arabifuza ko kompanyi zicukura amabuye y'agaciro zajya zibanza gusuzuma neza ko aho zohereje abakozi hadashyira ubuzima mu kaga kizitera nuko baba batahatunganyije nk'uko bakahanaganika ku ruhande rwa Afriseramics ivuga ko yagize ibyago akaba impanuka iri kuringaniza iyo mikinga abaturage bavuga cyatewe impanuka n'ubundi barimo bakosora ibintu twari twabwetona bitagenze neza nk'abantu bashinzwe ubuzima bw'abakozi bari umusozi ikinyana utari sloped barimo bagerageza uburyo bawuha nka siropo ubwoko bw'impanuka ziba mu karere ka Muhanga izibera mu birombe by'amabuye y'agaciro nizo za mbere zitana ubuzima bw'abantu nta kindi kibazo bari bafite umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe ubukungu n'iterambere Bizimana Erike yabwiye TV na Red One uko iyo mpanuka karere kayimenye ndetse ari icyo kari gukora mu kugabanya impanuka zo mu birombe ubona yuko ari cyo kintu gisa nkaho kijyana ubuzima bw'abantu ariko icyo twe dukora ni ubukangurambaga ariko tukanakorana RMB uw'ikirombe cyahitanye ababyeyi be bagiye kumukingura Afriseramics bibafashijemo mu gihe gitegereje ku bwishingizi bumwishyura naho uwakomeretse bikabije wari mu bitaro bya Kabgayi abandi batatu bakomeretse byoroheje batashye bagarukiye ku kigo nderabuzima cya Nyarusange uzaba kiro Samuel ikirombe cya Afriseramics kimuhitanye hashize iminsi 15 mu murenge wa Rugenda bari no waka karere ka Muhanga ikirombe cya Rugenda bari mining company gitanye umwana w'umukobwa w'imyaka 20 y'amavuko Daniel Dushimumuremyi mu karere ka Muhanga.